Ndagira ngo rero twihuse cyane tudatinze twongere tugaruke mu by'ukuri kuri aya makuru amaze igihe abica bigacika. Ni amakuru agaruka ku iyimikwa ry'umutware w'Abakono. Kuva mu mpera z'icyumweru gishize niyo makuru yagarutsweho cyane. Ni benshi kuri ubu ngubu bakomeje kugenda bava mu mirimo yabo, ni benshi bakomeje gusaba imbabazi. Byose tugiye gukomeza tubikomozaho muri iyi nkuru yacu, ndetse ni ku munsi w'ejo bundi nibwo rero uyu wimitswe nk'umutware w'Abakono nawe imbere y'abanyamuryango ba FPR Inkotanyi yasabye imbabazi by'umwihariko n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ni mu batanze impanuro kandi harimo n'umujyanama wihariye mu by'umutekano wa nyakubahwa Perezida Paul Kagame General Gen.Kabarebe, nawe turaza gukomeza tumukurikira muri iyi nkuru yacu, aho rero yanagaragaje aho aba Bakono bari bagiye kuganisha u Rwanda. Kuri ubu rero amwe mu makuru mashya yamaze kujya hanze ni uko Visi Meya rucyahana wari umushyitsi mukuru mu iyimikwa ry'umutware w'Abakono nawe ubwe amaze kwegura. Tugiye gukomeza tubigarukaho. Ni Andrew Rucyahana Mpuhwe wari Visi Meya w'Akarere ka Musanze ushinzwe ubukungu yeguye ku mirimo ye inyuma y'uko yemera ko yakoze ikosa ryo kwitabira umuhango wo kwimika umutware w'Abakono nk'umushyitsi mukuru muri uwo muhango. Niba ari wawe uyu muyobozi yandikiye inama njyanama y'Akarere ka Musanze, yavuze ko kuba yaragaragaye muri uyu muhango wo kwimika umutware w'Abakono abyicuza kandi akaba bifata nk'ikosa rikomeye cyane kuko bisubiza inyuma intambwe y'ubumwe n'ubwiyunge abanyarwanda bamaze gutera. Kandi nibutsa ko uyu nguyu muri uwo muhango we n'abandi bayobozi turaza gukomeza tugarukaho bari bagaragaje ko bishimiye icyo gikorwa. Ati ndicuza rero kuba tariki ya 9 Nyakanga naritabiriye umuhango wabereye mu murenge wa Kinigi ugamije gucamo abanyarwanda ibice hashingiwe ku moko. Ni muri uyu muhango nari umushyitsi mukuru. Ni igikorwa gisubiza inyuma ibyagezweho mu kubaka ubumwe bw'abaturage. Ntabwo byari bikwiriye ko nyobora iki gikorwa nk'umushyitsi mukuru. Ni nyuma rero yo kwitekerezaho cyane nsanze ntakomeza inshingano nka Visi Meya ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Kubera izi mpamvu ntanze ubwegure bwanjye, ndongera kwicuza kubera aya makosa kandi ndizeza ko nzakoresha uko nshoboye ngo ngarurirwe icyizere n'igihugu n'ubuyobozi bwacyo. Yakomeje avuga ko azakomeza kandi kurwanya icyo ari cyo cyose cyangwa se uwo ari we wese uzagaragaza gucamo ibice abanyarwanda. Rucyahana Mpuhwe Andrew yeguye nyuma y'umunsi umwe wonyine habaye inama nyunguranabitekerezo ya FPR Inkotanyi yahurije hamwe abanyamuryango bagera kuri 800 bose barimo rero abakada n'abayobozi ku rwego rw'igihugu. Irusororo ni ku ngoro y'umuryango wa FPR Inkotanyi baganira rero ku bibazo bitandukanye bibangamiye ubumwe bw'abanyarwanda. Uyu mugabo wari mu bitabiriye iyi nama kimwe n'abandi bagaragaye muri uyu muhango wo kwimika umutware w'Abakono basabye imbabazi kubw'iki gikorwa kidindiza inzira y'ubumwe abanyarwanda bahise. Mu Rucyahana Mpuhwe Andrew yavuze ko nk'umuyobozi hari ingaruka ubwitabire bwe bushobora kugira. Ati icya mbere ni ikimenyetso cy'umurengwe. Ati n'abantu cy'umurengwe n'abantu kwibagirwa vuba. Nk'umuyobozi kiriya gikorwa ntabwo cyadutunguye, twari tuzi ko kizaba ariko ntabwo habayemo kugisha inama, gukurikirana, gushishoza. Ntabwo habayeho kureba icyakurikira. Kuba abantu 600 cyangwa 700 bahuriye hamwe bishyize hamwe nk'Abakono bibagiwe rero abandi kugira ngo icyo kintu gihabwe urubuga. Yavuze ko ikintu kibi bacyambitse umwambaro mwiza, ku buryo rero nk'abayobozi bakitabiriye hari umwambaro mwiza bacyambitse. Ati ubu ni mu kwezi gutaha hari abandi bari kuzahura bishyize hamwe. Nagize amahirwe yuko bimaze kumenyekana umukuru w'igihugu yafashe akanya ko gutumiza abantu bake. Yaratwigishije, haraduhugura, atwereka amakosa turimo. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Profeseri Nshuti Manasi yavuze ko atanyuzwe n'ibyo Visi Meya wa Musanze yavuze, ndetse ko n'imbabazi yasabye zisa no kwiyererutsa. Ati numvise ijambo rya Visi Meya wa Musanze
kubwanjye ntabwo nanyuzwe akwiriye kubanza gusaba imbabazi. Noneho rero biriya sobanura bigasobanurwa nuko rero yasabye imbabazi kuko ahangaha tuhahuriye ku bumwe bwacu, nabwo wajya kuvuga amagambo araho gusa utabanje kujya ku kibazo nyirizina. Visi Meya Rucyahana yongeye gusaba imbabazi mu gihe rero mu minsi yashize byari bikomeje kugenda bivugwa ko benshi mu bari bitabiye icyo gikorwa ko batawe muri yombi. Ni mu ijambo rye ati mpagurutse bwa kabiri rwose ubwo hari nyuma y'uko Professeur Nshutimana yari amaze kuvuga yongeye kongera gusaba imbabazi agira ati mpagurutse bwa kabiri rwose nshaka kugira ngo nsabe abanyamuryango ba FPR Inkotanyi imbabazi, kandi izi mbabazi narazisabye nzisaba Chairman w'umuryango abayobozi atari rimwe atari kabiri. Ibyo twakoze ni amahano, ni amakosa, twafashe umwanya wo kubitekerezaho. Imbabazi dusaba uyu munsi ni imbabazi dukura ku mutima, dusaba dushingiye ku ntege nke twagize. Ni muri iyi nama Kazoza Juste wari wimitswe nk'umutware w'Abakono nawe yasabye imbabazi avuga ko ibyo bakoze bitari bikwiriye. Uwo muhango wo kwimika umutware w'Abakono wabereye mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze ku wa 9 Nyakanga 2023, aho rero bamwe mu bakomoka muri uwo muryango mugari bahuriye hamwe bakitoramo uwo mutware. Ngayo nguko rero ngira ngo uriyumvira kwa Andrew Rucyahana Mpuhwe wari Visi Meya w'akarere ka Musanze ushinzwe ubukungu yeguye ku mirimo ye nyuma y'uko yemera ko yakoze ikosa ryo kwitabira umuhango wo kwimika umutware w'Abakono nk'umushyitsi mukuru. Reka dukomeze twumva impanuro za General Gen.Kabarebe. Icyatumye RPF irwanura urugamba igakomera ikabohora igihugu igahagarika jenoside nuko muri yo mu mikorere yayo ntabwo yigeraga itorerating ikintu cyitwa imico mibi, kandi yandi ikintu cyitwa negative tendencies cyangwa ikigaragaza ko kizaba kibi yakibonaga hakirikare yakibona hakirikare ikakirandura ikakirandura. Negative tendencies iyo yihoreye ukayirera ukayorora igakura igihe udashobora kuyihagarika. Nibi ngibi bindi bingibi dukemura hano ni nako byari kuzamera na Abakono ejo n'abashambo ejo bundi nibande n'abasinga igihugu kikongera kikajyamo ibice. Noneho mu gisirikare nabivuze ubwo iyo byaje mu gisirikare buri muntu areba bi undi akareba bi ejo n'ejo bundi nshaka kubakoresha ngo ni bene wacu narabamenye naraba identifying nshaka kwikiza runaka nabakoresha igihugu nka gisenge nuko ngukomeza biri very dangerous. Ikintu cyose kiri gifite negative connotation gifite negative tendency gifite imico mibi nuko kirandura kigitangira iyo gitororete inzu kakireruka cyorora kirakura kikazabura igaruriro. Ntabwo ari bikintu hangaha turavuga amaraso y'abanyarwanda ara yamenetse arazameneka ejo tugomba kuva hano turi serious dufite icyo dukuye hano mu mitwe yacu ni ikihe dukemuye ni ikibazo kidukemuye cyashoboraga kuzica abanyarwanda nicyo tugomba gukora ntabwo ari ibintu byo gukinisha na amaraso y'abanyarwanda. Icyafasha u Rwanda ni ikintu kimwe kandi cyoroshye ni ubumwe bwacu nicyo kizaduteza imbere kandi naho tugeze no kuri ya percentage y'ubumwe yavuze ya percentage y'ubumwe niyo tugejeje hano nta kindi